shaka ibyo mvise byose tora niwe mwe muzanje namaraso nabifise nakono bakwisi ibyo ndazikubizi fata ukuboko dufatane tukende imbere y'abateyi batwivuriza neza n'umugisha urenze niyo twavayo tuce tuzagusenga badusengera basi hamwe n'urugo rwacu umutima namaraso eka byose n'ibyawe dukundane urukundo rurenze ibyari byo byose iyo ugombye no kurira tukarirana na bose iyo ukoro yamusoza akaboneka mu maso yanjye n'icyayo uhava mbwira nkareka gukora kuri wowe ko icyo umuntu ni nk'akarabyo ngo pfe ibyari byo byose umbariye kuri wowe n'ubikora niyo mpamvu mvuga jyewe nawe baby imitima namaraso n'irime n'irime nawe baby urukundo twaramaze kubumwe jyewe nawe baby imitima namaraso n'irime jyewe nawe baby urukundo twaramaze kubumwe isho boy Nanzini boy ni mista katobore po mama iburambi muhira ya amoni papi nanzi ndakubona ndakubona it's big user for the big money yeah let's go yeah.